abo nzicuza kugukurikira mfite impamvu nzi turirimbane n'abo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu nzi abo nzicuza ntabwo nzicuza kugukurikira mfite impamvu nzi ntabwo nzicuza Yeah.
Abasajya
gihugu asaba basaba bayimye baera babikiwe kabaki sa oh musunge Unicho Basaba Basaba Baimye Daera Habichiwi Kabaki Zahab Umusu Wezachi Jena Halleluya Halleluya Nabushi Tika Mishuru Mishuru Zero Agumoba Barua Juru Niringi Kuzi Jira Haremu Aleluya Nakushi Tikaya Meshuru Vamos lá, cara.
uhanye mu bandi byo yakoreye usabe n'imani bahishurire Yesu bahabu uwahawe nawe ye ningi n'imana bikwere ke Yesu umwakire nawe Israel, you are my
Bwana niyo murinzi wawe wakwizerwa iyo gicucu cy'iburyo bwawe gihora kumanywa kuma banyiriza kwica ijoro ukwezi muzango kumanywa izuba izuba niriza kwica ijoro ukwezi muzango imana ni kuri ndi Imana niyirindu ngingo bwawe izakurinda izakurinda amajyana aza none no muri ibirinda oh izakurinda izakurinda amajyana aza none kwigisha yatangiriye kwishimwe irimo n'ubuhamya nkuramo ikintu gikomeye usibye ko nawe yagiye akigarukaho ukurikije ibyo yavuze mu byukuri biragaragaza urwego rwo kwizera Imana ibyo yatangiriyeho ku myaka 20 akizwa na bya bindi byose nawe ugiye kubisubiramo ariko biragaragaza urwego rwo kwizera Imana rimwe na rimwe tukagira kwizera ku magambo ariko nibingane n'ibikorwa cyangwa se tukabivugisha umunwa ariko kubishyira mu bikorwa bikatugora munyemerere mugejuru mwese babwira icyo tugiye gukora mu ndirimbo asorejeho mbere y'uko aririmbiye y'umwihariko arembye ngo byose bizambera byiza ngo no mu byago nzagira iki yuko ndi iki ndamahoro kuririmba mu byago y'ukuri amahoro bisaba urundi rwego rw'imyumvire no kwizera Imana munyemerere ako tugasubiremo twahize umusha tubana n'umushumba Pastor Murado sengera kuri icyo cyifuzo na indi mondavuga yo description na indi ndakora hana benshi na abajene kugira ngo tuzagende urugendo rungana n'iminsi tuzamara kandi tukiri kumwe n'umwami Imana birasaba yuko twizera niba umuntu aririmba ngo no mu byago nzaririmba naho hazi ibyago byinshi bene data ntago byoroshye tugiye kukaririmba nako ngaka icyo gitero gusa ubundi pastor arabayegeye hino adusengera Imana kibi cyifuzo dusangiye tubwira Imana ngo utwongerere ukwizera cyangwa se niba utanagufite ugira Imana ngo nyi ume gukwizera bene da apana uko amagambo gushyirwa mu bikorwa ushirwa mu bikorwa ukwizera kutubeshaho nahagaragara yuko hatari ubuzima karibu twese turaririmba byose bizambera byiza amahoro no mu byago nzaririmba usubiremo byose byose bizambera Mahoro, oh no, mujya nzaririmba, na undi na ndi kunapfa, ziko nkumva n'Uwiteka, esa nibyo nyena byose, na undi Ziko murwa n'Uwiteka Yesu ami byongera byose
damahuro we naundi o naundi o na kuna fa zikumurwa nuiteka yesa mibyo nyena byose nda turagushimiye Yesu haleluya uruwo kwizerwa kumanywa uruwo kwizerwa nijoro Uruwize uruwo kwizerwa twambaye bike nigihe twambaye byinshi uruwo kwizerwa badukunda nigihe batwanga uruwo kwizerwa twubashwe nigihe twacishijwe bugufi uruwo kwizerwa uruwo kwizerwa uruwo kwizerwa uruwo kwizerwa uruwo kwizerwa ntumfite igicu cyo guhindagurika uhoruruwo kwizerwa uhoruruwo kwizerwa uhoruruwo kwizerwa abigishwa barebye ubuzima baho baravuga ngo twongerere kwizera ndasenze kugira ngo uru rugendo rw'ubuzima uru rubyiruko rurimo babere uwo kwizerwa nabo bahindure abo kwizerwa ubuzima bwabo bubeho ubuzima bwejejwe ubuzima bwizera Mwami Yesu Kristo n'urubyiruko ruriho ruriga ibyo siyansi itemera kwizera kurabihamya siyansi ntiyemera ko sidikira ntiyemera ko kanseri ikira ntiyemera ko diyabete ikira ariko ijambo ryawe ravuga ngo tuzarambika ibiganza ku bagwayi bakire tuzirukana abadayimoni tuzafata inzoka tuzanywa ikintu cyica nacu kizadutwara na hato ndasenze kugira ngo ubashoboze gukoresha ubwenge bize mu kukubaha no kuzana impinduka nziza ubashoboze kubaha ubuzima bwo kwizera ubashoboze kubaha ubuzima bwo kugutegereza mwami muri iyi minsi warahamije ngo umukiranutsi azabeshwaho no kwizera ndasenze kugira ngo udushoboze kubaho ubuzima bwo kwizera udushoboze mwami guhinduka bo kwizerwa dushoboze mwami guhinduza isi umunsi kwizera abantu bahinduka bizera baturebeho ingeso nziza no kugukunda no kugendana nawe ubuntu bwawe bukomeze kubana natwe mu izina rya Yesu amen amen